turabashuhuje bakunzi ba James Entertainment Show. Aya ni amakuru yo hanze y'ikibuga, amakuru yo hanze y'ikibuga. Reka tuyahere mu gihugu cya Brazil. Ni rutahizamu mwamenye, nta wundi azakumburwa ibihe byose, ntituzamwibagirwa, ntituzibagirwa inseko ye, amacengu meza ye. Nta wundi ni Ronaldinho Gaucho. Ronaldinho Gaucho yateye umupira mu kiragano gikomeye cyane, aratunezeza, akurura abafana batari bake. Uyu Ronaldinho Gaucho yaratubwiye ati nta shampiyona nabonye irimo competition nka shampiyona ya Ligue A. Iyo Ligue A ni shampiyona yo mu gihugu cy'Ubufaransa. We niko abibona, mwihangana yabonaga ko shampiyona ya Ligue A ariyo ya mbere. Ubuzima bw'uno mugabo yazamutse ari umwana watara y'agatangaza. Imisekereye no gukorana umurava n'amacengu ye meza turayazirikana cyane. Nta kabuza iyi si zakumbura uyu Ronaldinho Gaucho. Ronaldinho Gaucho yakiniye ikipe ya PSG, aza kuyikinira imikino myiza, aho mukeba ikipe ya FC Barcelona yaje kumubenguka. Paris Saint-Germain yakiniye igihe kinini rero. Ikipe ya Paris Saint-Germain nyuma yo kwitwara neza, ikipe ya FC Barcelona iza kumubenguka, yaje kuyerekezamo, yitwara neza cyane, aho ari umwe mu bakinnyi wazamuye cyane umukino tuzi nka Lionel Andreas Messi. Yaje kwitwara neza cyane, ikipe ya FC Barcelona ayifasha kubaka ibigwi, ndetse ayihesha no igikombe cy'amatwi manini. Icyo nta kindi ni Champions League. Yaje kwegukanamo ibihembo bitandukanye, atwara n'igikombe tuzi cya mbere ku bakinnyi, igihembo cya mbere kizwi nka Ballon d'Or. Uyu Ronaldinho ntago byamuguye neza, kuko yakundaga kurya ubuzima cyane bikabije. Rio de Janeiro bakunda kurya ubuzima. Uyu mwana Ronaldinho agace yavukiyemo yaryaga ubuzima bikomeye cyane. Ibi rero bigatuma impano ye, talent ye yari afite ikagenda isubira inyuma. Ntago byaje kuba bikomeza cyane, byaje kugera aho abanyamakuru bafotora, dore ngo wa musinzi, dore ari kunywa amashampanye asereburana n'abahanzi. Ibyo rero byatumye kariyeri ye imanuka cyane, biza kugera aho umutoza mushya FC Barcelona yari ishyizeho witwa Pepe Guardiola yaje kumwicaza. Umukinnyi w'icyamamare agatebe aragashyushya karahava. Ntago yaje kumushimisha. Ikipe ya AC Milan yaje gutabara, ihita imugura, iramugura, yitwara neza. Ariko bwa buzima bwe bwo kurya cyane yarabukomeje, akagira impano, ariko akajya mu bitaramo, abanyamakuru nabo bakamuha urw'amenyo. Ibi rero byatumye itara ya Ronaldinho Gaucho tuzi igenda izimira. Byaje kurangira nyuma y'uko ari kugira aza kwerekeza mu gihugu cya Brazil, asubirayo. Yaje gusubirayo rero yitwara neza, ariko kurya ubuzima, uyu mugabo yari ubuzima yarabukundaga cyane. Byaje kurangira agiye mu ikipe ya New Mexico, akaba ari agakipe kari kamuguze ko muri Mexico. Uri kumva yari ari gusubira hasi bikomeye. Iyo kipe rero yagiyemo ntago byaje kumera neza, byaje kurangira inkuru mbi, inkuru ku bafana ba Ronaldinho, amanitse godiye. Yaje kumanika godiye. Twari tuzi ko ubuzima burangiriye mu kibuga, ubuzima bwiza twabonye bwa Ronaldinho, ariko ubuzima bubi niho bwakomereje. Baramuzi cyane, yari manager mukuru we
wamushakiraga imikino ikomeye akamubera manager we, akaba ari we manager we. Byaje kurangira mukuru we akoresheje pasiporo mpimbano. Ni pasiporo mpimbano yakoresheje nyuma y'uko hari igitabo bari kwamamariza Ronaldinho bagiye muri Paraguay kugira ngo bagipresentinge. Ese wakwibaza ati uyu mukuru we yabonaga ko pasiporo mpimbano Ronaldinho yamutambutsa? Ronaldinho bari kumuyoberwa. Ubwo rero byaje kurangira polisi ihise imuta muri yombi bitewe n'ibyaha bindi yari yarakoze, bamubabarira nk'umukinnyi w'icyamamare. Ubwo rero byaje kuba bishyirwaho akadomo, Ronaldinho tuzi ajya muri gereza mbi yo muri Brazil. Yaje kurangira Ronaldinho ubuzima bugenze nabi, abura amafaranga yo kwishyura gereza. Umukinnyi tuzi nka Samuel Eto'o niwe wamufashije kwishyura aya mafaranga, maze umuhungu asohoka muri gereza. Mugenzi we bakinanye Samuel Eto'o niwe wamufashije gusohoka muri gereza. Yabusohotsemo, ariko amakuru nuko kuryiraha cyane abantu bayirya mu rugero, kuko uno munyabrazil kariyeri ye tuzayikumbura cyane. Ntawakwibagirwa ibitangaza n'udutendo yakoraga muri ruhago. Aya ni amakuru yo hanze y'ikibuga.